No, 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 no. Ariko chérie chouchou, wahumirije kakwereka akantu turi Chéri, bubone. nta kibazo, reka bikore kuko nta kibazo. Yo mana, ngabikora. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Hari agakorasi navumbuye njya kubigisha. Rahira. Ubwo reka manze nkasubiremo. Cyangwa ubwo. wahimbye? Cyangwa nkaririmbe. Karirimbe twumve. Abanyamagambo bameze nk'imbwebwe, nibatihana bazamera imirizo. Mwari musubiremo, mwari musubiremo, mwari musubiremo. Ubu bakorasi si neza. Abanyamagambo bameze nk'imbwebwe, nibatihana bazamera imirizo. Usubiremo, usubiremo, usubiremo. Ngo bazambere imibiri. Bazamera imirizo. Ese ndirimbo niyo wumva? Agakorari, cyangwa agakora. Wabonye Imana yakaguhaye. Amagambo arenze ijambo yayo. Iyo ni indirimbo wasanga Oya, ariko sha, tuvugishije ukuri, iyo ni indirimbo wahimbye cyangwa ni incyuro cyangwa ari abantu muri twe bikubwira? Eh? Agatekerejeho usanga ni sawa. Ngo bameze nk'imbwebwe. Musubiremo ahubwo. Abanyamagambo bameze nk'imbwebwe. Nibatihana bazamera imirizo. Iyo ndirimbo mu rusengero rw'iwanyu. Iyo ndirimbo uzayiririmbe iwanyu mu rusengero rw'iwanyu. Iwacu muri Aho salo. karirimba agakorari. Ni akaririmbo koko. Uretse guteza. Aho kari ni agakorari. Gusa sinabwiye ngo musubiremo nyine, ako kantu kaba gakenewe. Utaje kwitubwira muri Ako repetisiyo. kantu kaba gakenewe. Aha, ako kantu kaba Aho gakenewe. ugenda nguha agatekerezo. Eh. Kwa gatandatu tugiye kurepeta, Eh. uzaza usaba umwanya dirija, noneho aguha umwanya uyigishe korari yose. Ah, yari anayigisha ariko. Reka rero nakugira inama, iyo korasi yigishe mu rugo kuko ukunda gukererwa. Mu rugo ukunda gukererwa, uzamwigishe Ako iyo kantu korasi. niko. Nta wundi wayimenya. Ako kantu niko. Eh. Ako namwe numvise mwakamenya. Oya, njyewe Ntabwo gakomeye. iyo niyo iwanyu muri urwo rusengero. Ntabwo ntabwo gakomeye. Yewe, bitewe n'umwuka w'Imana urimo, ntawe ntaririmba. Tujye tuvugisha kuko bimeze yuko urasa abanyamagambo, kandi nkaba nzi ko muri korari mu bantu bagira amagambo nawe bajya bakubwira ku Yes, mwanya ah, wawe. ziriya ni SMS ziba ndi kohereza. Wowe ugira amagambo nka bibi. Oya, ziriya ni SMS ziba ndi Amakuru kohereza. y'abarizwa niwe muntu ugira Wowe. amafaranga, Wowe urakongeza. Yewe, ziriya ni SMS, Reka ntabwo ari nkubaze, reka amagambo nkubaze. ndi kohereza. Ejo buri muri shike mwari muri mu biki? Cyagiye. Uzi amagambo bamwe nkumvishe kuri telefone. Oya. Wowe ugira amagambo. Basi izo ni SMS uri kohereza. Nawe uri kwazana. Ubwira amagambo. Oya, ubwo ni SMS uri kohereza. Reka nkubwize ukuri, urashoboye. Iriya ndirimbo nimba ari nayo wayihimbye, nimba wanayikuye. Ahubwo uramurizo niwe aho uzawumera ujya mbere. kubona ukabona umeze umurizo. Niwe uzawumera mbere. Twaye iki se? Ukomere Si umurizo. ubw'umwe. Ibaze korari igiye ko nabona mwese mumeze imirizo. Si urw'umwe, ni urwa twese. Uzi ko usigaje Kubera abantu bayifite batayerekana. Wa magambo ugira. Isengesho Oya. rimeze Oya, izo ni abantu. SMS uri kwandika. Wabeshya se. Mana we, ngo bazagira ute? Uzamera imibiri. Utari Ako wawugira. reka banze neza. Utari wawugira. Se nawe ufite ubundi? Ego. Kandebe ko nawe ntabwo aramera umurizo. Ego. Nawe sinabwo uri umunyamagambo. Ubwo izo ni SMS uri kwandika. Cyane kuzohereza. Reka nkubwize ukuri, niwe uzabanza kuwumera mbere, kuko muri korari niwe, muri korari nta wundi bavugana ishaka.